Ese ubu ngubu uri kunyiyamana kuzi? Menya indyo kinyarwanda. Ibyo mwandebera koko. Umuhungu ufashe umugabo wawe, uhoje uramugaburira iki izi nyanya? Ubu iki kintu wakirya? None se ukoze Uko yamara imyaka ingahe? Ukoze iki? Ntabwo ururiye. Ziba! Aha. Nduriye hehe? Nje ntabwo wangaburira inyanya ngo mbyemere. Nushaka guhindura imyumvire. Mushima bigiye kuzagirira inundwe mu nzu kubera iki? None se ubu ndateka imboga zitagira inyanya? Ako ko guteka ari iby'abagore. Nimba udatetse inyanya, utetse intoryi. Nje nkubwiye ko izi ntoryi ni mpamvu Imana ejo nzazirenza uruzitiro. Kandi ubyumve. Ngerega mugabo wanjye, nkunda intoryi, sinzi impamvu utabibona. Se ahubwo mbwira, bamaze kugutwera amafaranga angahe? Bande? Muri koperative. Aha. Bambwiye ko amafaranga ntayo bazampereza kubera ko ntitabira Ngo inama. bakubwiye ngo iki? Bambwiye ko amafaranga bataza. Wumvura neza kahindagije. Njye nakubwiye ko Ndi kukubwira ngo bambwiye ko amafaranga batazigera bantwerera kubera ko ntitabira ibikorwa bya leta. Inama ntazo njyamo, akagoroba k'ababyeyi ntako njyamo. Kubera icyo utabijagamo. Ese nari mbizi ko batwerera umuntu ari uko ibyo bintu Ibyo abyitabira? mbabara nturivuge. Ago nabwo ndi gucungiraho, nagugambera rwose. Uri gucungiraho gute se? Forome, ndakwisabye, mbabarira, mbabarira, mbabarira. Ese Imipangu ubwo zanjye ugomba mbabara, kumbwira ngo winyicira uri imipangu. Kumbwira kuri gucungira ku mafaranga yo mu itsinda, wowe ayo bagutwerereye ari? Okay, empo entre, ubukwe burapfuye. Sibyo Bwicwa se? n'iki se? Bwicwa n'iki? Zana ago mafaranga rero. Ariko se amafaranga nawe zana ayo We baguhaye. ntumbaga nawe kunzi ubundi ico bita ngo ikimina ni ikiminiriza abantu hamwe kugira ngo bafatikanyirize hamwe kugira umuntu muri bo basayidira. Ubwo uri kujyana ukadabagira ngo ufite umuhungu wenda hari w'umukire. None se reka nkubaze. Ziba! Chéri, reka manze nkubaze ko umuhungu wacu yatwemereye akatubwira yuko agomba kubikora, ibintu byose akabikora. Ubundi turi kujya kwisuzuguza hariya muri ariya matsinda, tugenda kwirirwa dusaba ngo nibadutwerere. Nyumvira Badutwerere. ukuntu wapfuye. Waretse umuhungu wacu ko ibintu byose azabikora, hari Nyumvira ikibazo ukuntu uri bitwaye? igipfayongo. Uri kurambiriza ku muhungu wa si. Reka nkwereke none wantumbagara ushaka ngo amafaranga bazaduha umuhungu wacu wenda yagira ati wenda dore utwo mbonye, none ko wenda gaza ari ako gukora ubushitsi, tugasuka mu ibyo bifu by'abaturage kugira batahe bishimye, nubwo nabwo ishimwe ryabo ritagaragaraga, tuzasigara mu iyi nzu nta kintu dufite. Nayo azayaduhereza, ayo azasigara dutunga. Azayaduha. Azayaduha. Wabonye Yesu. None se azaba abizi neza ko nta kintu na Ni kimwe squasi. dufite? N'umwana wacu ariko. Umwe wacu umuzi ute? Uzi wenda afite aresha ate? Yewe. Azaduha Ndabizi neza ko umwana wacu ibintu byose Nge azabikora. ndakubwiye ngo nutaja kuzana amafaranga uberagamo muri biriya bibini, ngo unyereke amafaranga bagutwereye, ndagusandaza. Uransandaza se wowe ayo bari kugutwerera? Kandi Ubu ari ndabikubwiye, foromi, babara wumvugisha amagambo menshi. Ngenda kubwiye ngo ntabwo ndi bujyeyo rwose. Waramuka nta gikoro Bambwiye tukuye. ko ngomba kwirirwa kuzabanza nkagenda mu nama, nkagenda mu kagoroba Kagenda k'ababyeyi. uboshwe nushaka uje Rusoro cyangwa Amageragere, ntazongera kubona uburunguye igitsi ngo usubiyeyo, uzahitire kureja kwa nyoko. Gicucu, ahubwo wibeshe gaveye make, byibuze haburiyeho Araba nk'ibihumbi make 600, nibwo ndi gutekereza. Kandi wa mugabo Sibyo? nawe rero, nubwo ndi kuvuga ngo dukore ubukwe, ndabona udashobotse. Ubwo nibuze ubwenge ubasabe miliyoni. Basabe miliyoni se? Mu itsinda miliyoni irava? Rirava hesi? None itsinda rimaze iki? Rivuze iki? Wagize amahirwe ntakubwira ngo jya ubasaba ngo kubaka etaje ngo Umuhungu wacu mvugurure. yatubwiye ko ibintu byose agomba kubikora, azabikora, ategereza. Korwe Ibintu mu byose arabikora. marakarindagiye. Ubundi turagenda. Sinkubwiye, sinkubwiye. Turagenda kwisebya gute dufite umuhungu ufite ubushobozi wadufasha? Ariko none uwo muhungu amafaranga araduha, wenda nitugira ubushobozi tukagira utwo tubona nyine tuzagira tuzagakoresha, ariko tuvuga tuti turasaguye. Turasaguye nyine, ayo tuzasagura azadusigarira mu rugo nayo azayaduha. None se azaba ari kubona ko tuzarya amabuye cyangwa tuzarya ibikeri? Iwanyu mu muryango bazadutwerera iki? Nta makuru waba ufite? Wamajije kumbwira ko iwacu ari abarozi, ko utabakeneye. Huh? None ndagenda mbabwire ngo ntabwo babakeneye mu Hazagira bukwe. unzanira Ngende umusururu. nanababwire yuko bagomba kuntwerera ibyo Ubwire bintu. baswa iwanyu hazagira umuntu uzanira umusuru mw'uru rugo, uzarara wahukanye. Se kuko n'ubukwe bwose uri kubugira itegeko kuri wowe, ibintu bazatwerera ab'iwanyu, ibyo batwerereye bo ni ibi? Mubujije imiryango zanje. Ahaha.